kugabanya ikibuga nuko wirukana abadefense rero ufite gatatu size kuko bondi barimo kwata aho twitumye turabateye none imipira twe dufite no tuyikoresha ikingombwa urasanga rero bondi babona kazimu bo barayikoreye cyane sibyo nuvuga rero niba twe dufite umupira buri muntu wese yatari ku mupira sere yo akore yite ku mupira Nelson ni mubi cyane turumvikana sawa sawa Sawa!
Seti. Mtu wako huyu. Seti ya mwana. Eh, waza kuprokea na mna hivyo makoti vyako. Chupa mpira. Dani, Thank you.
ويقولون أنهم يقولون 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 أنهم ي
Ya, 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 ya
أبو
twakaze kuri Tayari TV ndagira ngo kwakire umuyobozi uri imbere ya kamera kugira ngo atwibwire atubwire n'impamvu bateguye iki gikorwa habayemo imikino myinshi itandukanye atubwire muri rusange impamvu batekereje gutegura iyi gahunda ese yari igizwe n'abande ni imikino yahuje abandi n'abandi urakoze urakoze cyane izina ryanjye ni Patrice nkuko mwabimenyetse iyi mikino yateguwe mu rwego rwo kwizihiza isabukuru y'imyaka maze by'umwihariko rero kugira ngo tubizihize mu kagari kacu twateguye imikino itandukanye mu rwego rwo kugira ngo twongere ubusabane n'abaturage ariko uyu mukino nawo ucishemo ubutumwa butandukanye yari uri mukino rero rugizwe n'ibice bibiri aho habaye umukino wahuzaga inzego z'ubuyobozi inzego z'umuryango wa FPR ndetse n'inzego z'umuryango aho twahuraga n'urwego rw'abikorera kuri FPR umukino rero nk'uko twari twabiteguye hari ukuba turi abayobozi ariko nanone hari ukuba twimakaza umuco wa siporo niyo mpamvu rero nk'uko mubibonye kuri ino sitade yacu twari turi gukiniraho abacuruzi ntabwo twaba tubayobora nibarangiza badutsinze twagira ngo tubereke yuko nyuma y'ubuyobozi na siporo tujya tuyishobora nyuma rero umukino wabaye w'umupira w'amaguru habaye umukino nanone wahuje abari n'abategarugori cyangwa se urugaga rw'abagore rushamikiye ku muryango wa RPF Inkotanyi aho bakinaga umukino w'agati nawe wari umukino rero ushimishije turashima rero yuko dutahukanye intsinzi kandi twizera yuko umukino tuzongera tugakina n'indi mikino itandukanye kugira ngo tukomeze kugira ubusabane urakoze cyane ngira ngo uvuze mu ncamake ibyo mwari mugamije muri iyi mikino ese mu by'ukuri abundi abantu bakunze kuvuga yuko abayobozi mugira inshingano nyinshi ko bigaragara ko mufite abakinnyi ntubitegura ryari mwitegura ryari kugira ngo mushobore kubaka amayikipe ameze gutyo uko bigaragara abacuruzi bagira akazi kenshi baba ari n'abayobozi bo mu nzego z'ibanze bivuga yuko mugira akazi kenshi ndavuga ko bivugwa ngo niba ari byo ariko yaravuze mu gitinyi kiguzwe n'abantu benshi kugira ngo mutegure imikino ku buryo kugera kuri uru rwego mubigenza ku ibanga rindi murakoze cyane ibanga nta rindi nyuma y'akazi tugira n'umwanya wo kwidagadura hari umwanya twahariye imikino itandukanye rero kuwa gatanu ariko usibye yuko turi abakinnyi batabigize umwuga tugerageza n'ubundi gukina muri ya makipe atandukanye harimo abayobozi basanzwe bakina amakipe atandukanye y'abasheshe akanguhe ariko umuyobozi nyine ahora yiteguye ntabwo inshingano rero tuba turimo zishobora gutuma duheranwa izo nshingano ahubwo nyuma y'inshingano tuba tugomba no kugira siporo dukora kugira ngo ubuzima bwacu bukomeze kugendera igitifu nk'umuyobozi twanzura ndagira ngo wenda ugire ubutumwa butanga nko ku bana cyangwa se urubyiruko ubu bicaye imbere y'amateleviziyo bari kumwe n'ibiyobyabwenge urababwira iki ukurikije morale yari iri hano urakoze cyane kugira ngo iyo uvuye mu rugo ukagera aho abandi bari bikurinda kuba wajya muri za ngeso mbi zitandukanye nk'ubuyobozi rero dushishikariza urubyiruko rutandukanye kujya mu makarabu atandukanye hari urubyiruko ruba mu makarabu ibiyobyabwenge urundi rubyiruko rwibumbiye mu magurupe atandukanye nk'urubyiruko rw'abakorerabushake baba bakora ibikorwa bitandukanye biteza igihugu imbere natanga rero ubutumwa yuko urubyiruko mbere na mbere hari ishuri twirinda yuko abana bagomba guta ishuri ariko nanone bakajya no mu mikino itandukanye kubarinda ibibazo bitandukanye urakoze cyane turabashimiye kandi felicitasiyo ku ntsinzi mutahanye urakoze cyane coach turakwakiriye kuri Tayari TV ndagira ngo utangire utwizera ugire abadukurikiye amazina yabo hari amakipe abiri hari abambaye icyatsi kibisi hari n'abambaye wowe bari koci w'iyihe bari koci aho bambaye umutuku ari bo bakomeye kwezankaga abacuruzi abambaye icyatsi ni abayobozi bacu reka ngo baze ikibazo nabajije umuyobozi w'akagari
bivuga yuko abacuruzi bagira ari bamwe mu bagira akazi kenshi kugira ngo ushobore kubona ekipe y'abantu bakina neza gutya ibanga ni ibintu ibanga ntarengi nuko nyuma y'akazi buri minsi itandatu ku cyumweru tukagira siporo tukagira sitade zo kubyo kwa mirongo tugasanga iri kugira saa iyi mikino irimo irategura isabukuru y'imyaka 25 RPF maze ni ubuhe butumwa waha abacuruzi n'abanyarwanda muri rusange ubutumwa naha abacuruzi n'abanyarwanda muri rusange ni uko ubutumwa butangirwa muri siporo kugira ngo isabukuru twitegure imyaka 25 umuryango wa RPF ubayeho ni ukugira ngo dutangire ubutumwa muri rusange muri siporo n'abana baje kudufana nabo ubwo butumwa babutahane bamenye ko ari isabukuru y'imyaka 25 umuryango ubayeho kuko ubutumwa butangiye muri siporo bwihuta kuruta ubutumwa bwa kaburimbo kuko muri siporo haraboneka abantu benshi b'ingeri zitandukanye Coach uri umuntu mukuru ngira ngo amateka ya mbere ya jenoside na nyuma ya jenoside ushobora kuba uyazi ntabwo mbishidikanya ariko ugereranyije imiyoborere ya RPF nk'abacuruzi nicyo wabivugaho ubihuje na mbere ni imiyoborere myiza cyane ni imiyoborere ishingiye ku bantu bose ni imiyoborere n'ubuyobozi bwaje mu baturage n'ubuyobozi bwaje hafi yabo kugira ngo tubashe kubaka u Rwanda twifuza ubona byaragezweho cyangwa biri kugerwaho byagezweho kandi imbaraga zizakomeza kuba ubutumwa butangwa ahantu hose no mu mikino kugira ngo tubashe kubaka u Rwanda reka twanzire tugana ku musozo ugira icyo uvuga ku bijyanye no gutanga imisoro imisoro abanyarwanda benshi barabizi yuko ariyo itunze igihugu kandi abacuruzi muri bamwe mu by'ukuri batanga imisoro ni iki wavuga ku bacuruzi n'umusoro iyo bavuze umusoro abacuruzi benshi bumva umusoro wabo nta gatege ni iki wabivugaho cyangwa umusoro wabo ubutumwa natanga ni uko imisoro niyo itwubakira igihugu niyo itwubakira ayo mashuri niyo itwubakira iyo mihanda niyo ijya mu bikorwa remezo byose no mu yindi mirimo y'igihugu gutanga umusoro rero ntacyo bitwaye niba badukanguriza gukoresha EBM nashishikariza abacuruzi bose gukoresha EBM kugira ngo twubakire u Rwanda twifuza Coach murakoze nubwo mwatsinzwe niba ndi buvuge pole sana ariko ubwo mwabonye aho byapfiriye ubutaha tuzategura neza twizeye ko muri leta tuzatsinda murakoze cyane murakoze cyane reka mbwire abakurikiye nk'abayobozi ariko b'ababyeyi b'abamama izi nshingano za siporo zivuze iki kuri mwe n'abana cyane ko mufite aho muhurira n'abana murakoze cyane ndabona kuri uyu muco wa siporo wa mubyeyi aba afite umwanya munini uhagije wo kuba yegereye cyane umwana akabasha no kumuganiriza ni naho umwana akura uburere no muri ya mikino wa mwana akazajya yibona ari kumwe n'umubyeyi we mu kwirukanka ukabona uri kumwe n'umusaza cyangwa umukecuru icyo gihe tuba twabaye urungano rumwe tuba tungana iyo turi muri match hakabaho no kuganira noneho muri za ndwara nazo zugariza imibereho yacu cyane umuntu ageze mu myaka y'izabukuru kuko umuntu agenda akura agenda ahura n'ibibazo by'uburwayi ariko iyo umuntu akora siporo n'iyo mikino uburwayi turabusezera nkoresha ijambo budasa budasa ubona ku muryango wa RPF Inkotanyi ni ubuhe n'ubutumwa watanga nk'ababyeyi bari mu muryango wa RPF Inkotanyi n'abatari muri rusange nk'abanyarwanda murakoze cyane ubutumwa natanga icya mbere ngiye kuvuga ku budasa ubudasa ni uko muri RPF Inkotanyi twarahuguwe kandi turigishwa uburyo ki turi ba mutima w'urugo turi ba nyampinga kandi ba nyampinga burya iyo umutima utari gutera umutwe ntabwo wabasha gukora umutwe ni ba batware bacu aribo ba rudasumbwa ariko ba nyampinga tuba turi hariya twiteguye kugira ngo dutegurire abatware bacu ba rudasumbwa tubabe hafi tubashe guha abana bacu uburere cyane ko mu muryango wa FPR Inkotanyi wa mutima w'urugo nyampinga ntajya agira amakimbirane mu rugo abasha no kuyobora umwana mu biganiro cyangwa mu mikurire akamwereka inzira nziza yita ku muryango cyane ko tuba turi kugira ngo twubake umuryango ushoboye kandi utekanye muri kwa kubaka wa muryango ushoboye ni nayo mpamvu mudusanga muri iyi mikino turi kumwe n'abana bacu twakinnye kandi dukuze mukadusanga twaba turi no mu biganiro
zango zitabashije kugenda neza tukabasha kuziganiriza urabona amakimbirane yagendaga ba mu ngo cyane yagiye agabanuka kubera iki kubera umuryango wa FPR inkotanyi dufite kirazira n'ikiziririza nibyo tugomba kwirinda muri ya kirazira kirazira ku mwana w'umunyamuryango agira umuco wo kujya kunkurumoki kirazira nk'umunyamuryango umwana w'umunyamuryango abasha kugira gute gutwara inda imburagi aho ngaho tubasha kwegera abana bacu kugira ngo tubigishe umuco n'uburyo ki igihugu cyacu aho cyari kiri imbere urabona ko kera ba mutima w'urugo ntago babagaho niko nabyita abari bariho bitwaga abagore tutemererwa no kugera imbere ariko uyu munsi ariho itandukaniro umugore ntiyabaga yemerewe kwiga umugore ntiyabaga yemerewe gukora akazi no muri leta ntiyemererwaga gukora kandi n'ibyo yabuzwaga byo guteka atarya umugabo akajya kubirira ku kabari ariko tukaba dushimira umuryango wacu wa RPF inkotanyi ku myaka 35 hari aho twavuye hari n'aho tugeze iyi saha abadamu ba mutima w'urugo bari kwiga harimo ba minisita harimo abadepite harimo abari kwiga bakaminuza mu gihe kera nta muntu wabashaga yagarukiraga mu mwaka wa 8 gusa murakoze cyane natwe dushishikariza abasigaye kwitabira kuza mu muryango wa FPR inkotanyi kuko hariya ni umuryango ushoboye kandi utekanye dushyigikirane kugira ngo twubake igihugu cyacu kimere neza murakoze murakoze cyane tari TV rero yuko twari ku kibuga cya hano mu Gatenga kuri aho bita kwa Karirosi haberaga umukino wahuzaga amakipe abiri ekipe yari ihagarariye inzego z'ibanze na ekipe yari ihagarariye abacuruzi birangiye rero umukino abayobozi batsinze ekipe y'abacuruzi bikaba ari ibyishimo bisendereye ariko nanone hakaba hariho gutegurwa gahunda y'isabukuru y'imyaka ya RPF Inkotanyi imaze ishinzwe imyaka 35 bakunzi ba Tayari TV rero nakagaruka tuzakomeza tubakurikiranire ibijyanye n'imyiteguro y'ibi birori byo kwizihiza isabukuru ya RPF Inkotanyi imyaka 35 ibikorwa ni byinshi byatangiye bye.